General Major Fred Gisarwigema ruwa maze kuhagera yese afata umwanya tanga briefing ku ngabo ze muri icyo gitondo nibwo yibukije abasirikare benshi bwari n'ubwa mbere bageze ku butaka bw'u Rwanda ko batakira abasirikare ba Uganda ahubwo ari aba RP inkotanyi kandi abibutsa ko bose icyo bagiye guharanira kiruta ibindi ari ubumwe bw'abanyarwanda no gukemura ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange ahani naho yakoreye ikimenyetso cy'uko kuko izo ngabo zitakiriza Uganda ahubwo yafashe amapeti yari yambaye akajugunya mu kagezi kitwa umuyanja gatemba kamina mu mugezi wa muvumba naho gasuka mu mugezi wa Kagera mu rwego rwo kubagaragariza ko bari bamwe ku rugamba ndetse ngo hangari naho yabwiza ingabo ze yarayoboye ko bari bakiri hafi kumva yarafite ubwoba yari yemerewe gusubirayo ako kanya General Rwigema ahise ashyiraho za batayo zagombaga guhurizwamo ingabo kugira ngo zirwane intambara mu buryo bukwiye hahise hashyirwaho batayo eshanu arizo batayo ya mbere yari yobowe na Majoro Bunyenyezi batayo ya kane yari yobowe na Majoro Ndungute batayo ya gatandatu yari yobowe na Lieutenant Colonel Adam Waso na batayo ya cyenda yari yobowe na Majoro Sam Kaka ndetse na batayo ya cumi na rimwe yari yobowe na Kapiteni Kayitare Vidaste bitaga intare batinya ubwo nibwo General Fred Gisarwigema ahise atanga itegeko ku ngabo zaryo gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda mu marangamutima menshi kandi akataraboneka abanyarwanda bagiriyo bavuga inkotanyi ntasanzwe inkotanyi bato batari gito iyo bazivuga ubona ibi neza neza mu maso yabo ukabona bamwe babuza amagambo bakoresha bavuga inkotanyi za nkotanyi mana ngiyo bavuze inkotanyi mana umuntu wavuga nawe inkotanyi n'ahantu zadukuye ababyeyi bakavuza impunda abandi amarira bahafi bakarira amarira y'ibyishimo kubera inkotanyi kagamara hari n'Imana n'inkotanyi niza marere zirahari narazibonye naramubonye simubwirwa simubarirwa urumva abagabo bibikwerere mu gukomera kwa kigabo bakiruhutsa bati ntawagira icyavuga ku nkotanyi kuko ibyo zakoze nakataraboneka ubwitangiye bwabo izo mbaraga zabo ntabwo wabonera ikiguzi mu byukuri abana batigeze babona zirwana cyangwa se zibohora u Rwanda usanga no baziratu utwari kwerirwa ibyo gatangaza zasize ku mucanga w'amateka kuri njye inkotanyire ni intwari biragoye kubona umunyarwanda udafite icyo yakubwira ku nkotanyi turubwira ukuri ko hariya inkotanyi arizo zatubereye ubuzima iyo zitahaba tuba turi kurerera FDR ubu nanjye wanjye twicaranye hariya yagakuye kuba ari gukura ajya muri FDR ariko ntago ariko bimeze abasaza babonye byinshi mu buzima bwabo bityo bakora nuko babwira bakiri batoya ko inkotanyi ari urugero rwo kubaho mu buzima ukabasha gukoza ibiganza byawe ku nzozi zawe urubyiruko rero nimufate umwanya ahangaha biri mukomereza ahangaha abantu bareke ibintu by'imiteto abantu bareke ibintu byo kwirara abantu bareke ibintu byo kumva yuko u Rwanda ari uku nguku rwari rumeze oya nibishyiremo ibintu byo gukunda igihugu bagikorera mu buryo bwose bushoboka ariko kandi bavuga inkotanyi babashaka gusobanura ingabo zaho zari za RP inkotanyi zari zishamikiye ku muryango wa RPF inkotanyi zarwanya urugamba rwo kubohora u Rwanda kugeza zirubohoye mu ntambara twa imyaka igera kuri 3 n'amezi 9 izi inkotanyi rero zakoze ibyo byose zasize ibigwi n'amateka by'agatangaza nezo tugiye kugarukaho mu biganiro by'uruhererekane tuzagaruka ku rugendo rw'urugamba rwo kubohora u Rwanda mu gice cya mbere kuri uru ruhererekane rw'ibi biganiro tugiye kugaruka ku mpamvu urugamba rwo kwibohora rwabayeho ndetse n'uburyo rwatangijwe iyi ni Intsinzi TV ubategura iki kiganiro mugiye kumva n'Ibizimana Christian naho ngiye kukibagezaho nitwa Rick Safari mbahaye ikaze abanyarwanda b'i Rwanda bo mu mahanga nimuze mwese dushyigikira inkotanyi RPF turagushyigikiye RPF i Rwanda ni wacyabatubuza gutunganya u Rwanda twese tuzabarwanya RPF ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubu maze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite internet nimusure Intsinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho Intsinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha
mu kwezi kwa 11 mu mwaka w'1959 mu mateka y'u Rwanda. Bwa mbere abanyarwanda bahunze igihugu cyabo batajyanywe no kwari ikindi gihugu kigaruriye u Rwanda. Ahubwo bahunga bene wabo abanyarwanda bayirukanaga bababwira ko atari abanyarwanda. Ibi byatutse kuri politiki za gikoloni zo gutanya abanyarwanda zakiriwe. Ndetse zinimakazwa n'abanyarwanda bamwe babaye bakurambere b'ingenga bitekereza genocide mu Rwanda. Bari bayowe na Kayibanda Grégoire wari ufite ishyaka rya Parme Hutu. Ndetse na Habyarimana Joseph Gitera wari ufite ishyaka rya Aprosoma. Rero abarwanashyaka baye amashyaka yombi muri uko kwezi kwa 11. Biturutse ku gihuha cy'uko uwitwa Mbonyumutwa Dominique wari umusushefu ku ndiza ngo yari yishwe. Nyamara cyari igihuha gikomeye. Nuko rero abarwanashyaka ba Parme Hutu na Aprosoma bahise birara mu banyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi barabica barabatwikira barabasahura. Abandi babonye ko nta mahoro bagifite mu gihugu cyabo barahunga. Mu buryo bubabaje cyane nta gutoranya kuba umututsi byari icyaha. Ibikorwa byakozwe n'abarwanashyaka ba Parme Hutu bashyigikiwe n'abakoroni b'Ababiligi ku mugaragaro rwose. Ku ikubitiro hahise hahunga abanyarwanda bari biganjemo abatutsi basaga 150,000 nk'uko bigaragazwa na raporo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye wita ku mpunzi yashyizwe hanze icyo gihe. Abanyarwanda bahungiye mu bihugu bitandukanye mu buryo bukurikira. Aho abagera ku 60,000 bahungiye muri Congo, naho 35,000 bahungira muri Uganda. Ubwo abantu 42,000 bahungira mu Burundi, abandi bagera ku 10,000 bahungira muri Tanzania. Iyi mibare ntihagaze mu kwiyongera kuko kuva icyo gihe kuva mu kwezi kwa 11 ko mu mwaka w'1959 kugeza u Rwanda rubonye ubwigenge. Ubwo hari tariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 mu mwaka w'1962. Ibikorwa byo gutoteza abatutsi no kubamenesha byakomeje ku kigero kiri hejuru, aho birukanwaga mu Rwanda bikozwe na bagenzi babo b'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu. Ku buryo byageze mu kwezi kwa mbere mu mwaka w'1962, impunzi zari mu bihugu bitandukanye zisaga 400,000 nk'uko byatangajwe n'ikinyamakuru Libre Belgique cyo mu Bubiligi cyo ku itariki 25 z'ukwezi kwa mbere muri uwo mwaka w'1962. Nyuma y'aho u Rwanda ruboneye ubwigenge ntabwo itotezwa ryahagaze, nk'ubwo mu kwezi kwa 12 k'umwaka w'1963 biturutse ku gitero cy'inyenzi Leta y'u Rwanda yiyobowe na Grégoire Kayibanda yatangije ibikorwa y'Autodefense Populaire byari bigamije gushakisha inyenzi n'ibyitso byazo mu gihugu. Aha rero hishwe abatutsi benshi cyane bashinjwa kuba ibyitso by'inyenzi, ariko icyo cyari ikinyuma ahubwo wari umugambi karundura wo gutsemba abatutsi wa MDR Parme Hutu. Tutsi. Si si, je le suis. Qu'est-ce que vous allez devenir maintenant? Moi? Peut-être un prisonnier ou un mort comme ça. N'ai pas peur de mourir? Tout le monde meurt. Faut-il penser, selon vous, des Inyenzi des terroristes Tutsi? C'est plutôt une réaction de quelques aventuriers qui se servent d'une certaine jeunesse plutôt de bandits. Ni mu bwicanyi bwiswe genocide n'ibinyamakuru bitandukanye mu isi, ndetse na zimwe mu mpuguke z'abanyamahanga zari mu Rwanda icyo gihe zabwise genocide. Ubu bwicanyi bwibanza muri prefegitura zitandukanye zirimo Cyangugu, Kibuye, Gisenyi, Kibungo, ariko bigeze muri Gikongoro ibindi bindi kuko mu duce twa Cyanika na Kaduha ho hishwe abatutsi basaga 20,000. Navutse mu kwezi kwa 9 muri 1963, hanyuma mu kwezi kwa 12/1963 abatutsi baricwa mu Cyanika ndetse ni Kaduha. Icyo gihe murumva ko nari mfite amezi 2. Naje kubaza ababyeyi banjye aho nkuriye uko byagenze. Icyatumye bibaza nta kindi ni uko navutse nsanga nyine ba data wacu bamwe baba muri Congo, abandi Uganda, abandi mu Bugesera. Sinasobanukirwa impamvu nza kubibaza aho nkuriye. Bansobanurira yuko babaciriye mu Bugesera na Gisaka icyo gihe. Ariko icya twahoze tuvuga ihungabana na Afurika ko icyafashe mu mutwe icyo gihe mu makuru ababyeyi banjye bambwiye ni uko abahutu bajya kwica abatutsi hano aho kuri Paruwasi mu Cyanika babikoze nyuma ya misa ya Noheli yo mu gicuku. Barabanza bumvira misa hamwe, ariko nabo banapanze umugambi wo kwica abatutsi misa irangiye. Nibwo rero bahise bafata inzu nyinshi zari ibyatsi icyo gihe z'abatutsi barereka barataha barazitwika babatwikira mu mazu. Icyo gihe iwacu bashoboye kwiruka bajya mu gihuru cyari hafi aho, noneho nari umwana mbihikanyica ngo nkajya ndira bakamfuka umunwa agapfukura kugira ngo mushobore guhumeka. Icyo kintu cyatumye ngira nka traumatisme mbyite gutyo, ariko intera inyota yo gukomeza gushaka ayo mateka.
makumyabiri kigiye mu mpera z'umwaka w'1962 abatutsi bagira ku 1500 nabo barahunze 1500 nabyo bigaragara mu mibare y'ishami ry'umuryango saho gusa no mu mwaka w'1973 abatutsi bongeye guhunga biturutse ku kumeneshwa mu mirimo ndetse no mu mashuri ibikorwa byiswe jenoside y'abanyabwenge yatumye abana b'u Rwanda bongera kwerekeza mu mahanga kuko mu gihugu cyabo nta mahoro bari bahafite muri 1973 nari mfite imyaka 10 nibyo nabonye kuko nari mfite mase yitwa Gatare nayigaga muri Univesiti Butare noneho aza kuza ahunze njye sinari nanamenye icyo ahunze sinumvaga nibyo ari byo araza ajya imuhira ariko ahageze asanga yaje nko mu masaa yine asanga ababyeyi be ntibahari ariko wa gatandatu ndabyibuka sinuko bari bagiye noneho mu masaa cyenda haza kuza igitero nanone kiyobowe n'abanyeshuri muri Univesiti aho yigaga kuko bari bahazi bajyaga bamusura hari n'abakomokaga hariya harimo nka Kamuhanda nyamubona n'inaha yaje mu bayoboye icyo gitero ngo Gatari n'ababonye njye nari mu rugo turi kumwe ariruka ajya mu nzu kimpamaho baje bitwaje by'ibikoni bambaye ikabutura bitari nk'ibyo abanyeshuri bibi cyane bajya mu nzu baramukubita baramwica Abanyarwanda ho bahungiraga by'umwihariko ku bihugu by'ibituranyi n'u Rwanda ubuzima bwabo ntibwari bwiza na gato kuko nyine bari impunzi muri ibyo bihugu bisobanuye ko hari uburenganzira babuzwe kuko nyine batari abanyagihugu mu byo babujijwe navuga nko kujya mu mashuri kujya mu mirimo itandukanye ari gutuma babaho neza aho wasangaga buri gihugu gifite umwihariko waho gusa buri munyarwanda wese wari uri hanze ikibazo yarahuje n'undi kwari kubaho yitswa n'abaturage bo mu gihugu yahungiyemo ko atari umwenegihugu ko ahubwo akwiye gusubira iwabo buri gihe abanyarwanda b'impunzi bakorerwa gitotezwa n'iheza rishingiye kuko ari abanyarwanda nyamara u Rwanda narwo ntirwabemeraga mu Rwanda naho bari barahasigaye by'umwihariko abo mu bwoko bw'abatutsi bari impunzi mu gihugu cyabo nta burenganzira na bumwe bwabarebaga babaga mu itotezwa n'ihezwa bidashira ntibari bagusa kuko ibijyanye na politiki irondo akarere yaranze ubutegetsi bwa MDR Parmehutu ya Grégoire Kayibanda ndetse na MRND ya Juvenal Habyarimana gishigisha abanyarwanda bo mu bice bitandukanye kuko nk'ubwo Kayibanda ategeka u Rwanda abantu biwawe igitarama bari kwibere aho Habyarimana afatiye ubutegetsi mu mwaka w'1973 amaze guhirika Kayibanda nawe yazanye politiki iringaniza ishingiye ku moko n'uturere aho abatutsi bakumirwaga mu byiza by'igihugu ariko byanagera ku bahutu ibyiza bikiharirwa n'abo mu majyaruguru y'igihugu muri prefegitura za Gisenyi Ruhengeri na Byumba ibi byose byari ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange dusubiye kubari hanze nabo ntibibaga igihugu cy'abasekuruza ahubwo mu ntege nkeya bari bafite bakoze ibishoboka byose ngo baharanire uburenganzira bwabo nkaho mu myaka yo hagati y'1961 n'1969 habaye ibitero byiswe by'inyenzi byari bigizwe n'aba banyarwanda bashakaga uburenganzira bwo gutaha mu rwababyeye ku mbaraga kuko perezida Kayibanda byo gucyura impunzi atabikozwaga Habyarimana nawe aje mu buryo busa neza neza n'uwo yarahiritse yahise akomeza politiki yo kutemerera impunzi gutaha nka perezida wa repubulika mu mitekerereze y'impunzi ntibari abanyarwanda mu kwezi kwa cumi k'umwaka w'1982 Milton Obote uyu yari perezida wa Uganda yirukanye abanyarwanda muri Uganda baje bagana mu Rwanda u Rwanda narwo rurabirukana ariko rwakira bake cyane gusa nabo rubakira nk'impunzi kandi ari abana batashye iwabo ibi perezida Juvenal Habyarimana yabigarutse ubwo yari ari mu ruzinduko rw'akazi mu Bubiligi aho tariki ya 19 z'ukwezi kwa 11 muri uwo mwaka w'1982 yiganiriye n'abanyeshuri b'abanyarwanda bigaga muri icyo gihugu mu magambo yabwira abo banyeshuri Habyarimana yaravuze ati mwaba mwanuvise ko hari ikibazo cy'abantu bavuye mu Buganda ejo bundi kuva tariki ya 2 z'ukwezi kw'ukwakira baje bahunga Buganda ibyo ntacyo twabishoboraho cyane kuko ibitabi wacu ntitwabibonera umuti twenyine ariko byarabaye iki kibazo giteye gite twagiye kubona tubona abantu baza kuva ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa 10 bigenda byiyongera kugeza igihe hazaga abantu 5000 ku munsi ubu rero mu Rwanda akaba hari abageze ku 45000 ikibazo ntikirabonerwa umuti wuzuye kuko mu mishyikirano twagiranye na leta ya Uganda iratubwira iti abo bose baje twe turabona ari impunzi zahunze politiki yo mu Rwanda yo muri 59 none bakaba barumvise ko mu Rwanda ubu hari amahoro bagashaka kugaruka aya ni amagambo ya Habyarimana yabwiraga abanyeshuri perezida Habyarimana yakomeje agira ati twe turebye ariko dusanga atari impunzi gusa n'impunzi zirimo ariko bose si impunzi ndababwiye ko hari 45000 twakoze barura muri izi mpunzi dusanga abanyarwanda ari 600,000 gusa rero twe turiyemeza ko abanyarwanda bari muri izo mpunzi abanyarwanda ni ukuvuga uwagiye gukora agiye guhaha akaba afite indangamuntu y'ubunyarwanda
akaba afite ikarita ari ya mbere independence n'iya nyuma independence wo n'umunyarwanda. Abo bantu twabonye ari 600,000 rero batwe tuzabashakira aho bakubashaka kuba mu Rwanda, n'abandi tukabwira guverinoma ya Uganda tuti mugomba kubasubiza mu byabo kuko ari abagande. Niba mutabishoboye rero nimubwire abandi babishoboye bareba aho babashyira, kuko twe tutabona aho tubashyira. Ngo iki kibazo uko giteye, ngiyo kandi imigambi leta ifite. Aya magambo nari mitekereza Perezida Habyarimana ndetse n'ubutegetsi bwe ku kibazo cy'impunzi. Iyi mbwirwaruhame nayivanye mu gitabo cyanditswe na Dr. Bizimana Jean Damascene, ni gitabo yise Inzira ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, agisohora mu mwaka w'2014. Kandi koko leta y'u Rwanda yafasha abanyarwanda bose birukanywe na Uganda, bajyanwa mu nkambi zitandukanye nka Kibondo, Mahega na Nasho, bajugunywayo ntibitabwaho maze benshi batoroka basubira muri Uganda, nubwo bari baherukanywe kuko n'ubundi babonaga bazagwa mu Rwanda. Ndetse mu buhamya bwa benshi bari bahari bahamya ko leta y'u Rwanda yazanaga za bisi kongera igapakirizo mpunzi zisubiza ku mupaka w'u Rwanda na Uganda ngo nizisubira iwabo muri Uganda kuko ari abagande nyamara bari abanyarwanda. Turambuka twambuka umuvumba twinjira mu Rwanda. Tukigera mu Rwanda abanyarwanda ntibigeze batwemera nk'abanyarwanda, ahubwo bahuruza amahanga ngo ni impunzi z'abagande ngo zije zihungiye mu Rwanda, banga kutwakira nk'abanyarwanda nk'abene igihugu nk'abanyarwanda, nabo batwita abagande. Ubugande butwisa abanyarwanda koko byari byo nibyo. Noneho u Rwanda narwo kugira ngo rwakire abantu barwo baje bahunguka, nabo bakadusunika badusubiza ngo nidusubire iwacu i Bugande, bagahuruza imiryango mpuzamahanga ngo nifashe ngo impunzi z'abagande zahungiyeyo. Igihugu muri 1986 nibwo haje kubaho delegasiyo yari igizwe n'abagande na delegasiyo yari igizwe n'abanyarwanda. Baza mu makambi bakaza bakora amabarura babaza abashaka ngo gusubira muri Uganda bagende, noneho ngo bakabaza bya nyirabishwa ngo nabashaka guhama mu Rwanda. Ariko mu by'ukuri cyari kigamijwe, wabonaga igice kinini icyari kigamijwe nuko basubizwa muri Uganda, kuruta ko hari abo baza bavuga ko biyandikishije guhama mu Rwanda, kuko n'abahahamye bahahamye nk'aho ari ku ngufu banga gusubirayo. Noneho ubwo icyo gihe nibwo abiyandikishaga ngo gusubira Uganda basubiyeyo bari bake, ariko noneho babandi bakomeje kuresista bakavuga bati twe ntituzasubira Uganda, baje no kubahindamo baratangira bakoreye ibikorwa by'icarubozo, hari abishwe, hari abakubitwaga, noneho basubira Uganda ku ngufu. Abakomeje gushingira hamwe rero nubwo byaje kugera aho ngaho baravuga bati bo, noneho abakomeje gushingira hamwe bari aho ngaho mu Mutara Kibondo baravuga bati noneho reka tubajyane kubatuza Inaro ariho hano. Igice kimwe cyabo bashijyanye muri Birenga, mu cyahoze ari Birenga, ari igice kimwe cy'abaturage bagiye kwatuzwa muri abo bari bari Kibondo. None ikindi gice kinini bakizanye kugituza hano kiza gisanga abandi bashingiye hano, bo banga gusubira muri Uganda. Ubwo niko n'ababyeyi banjye niko baje. Igihe cya Uboti. Nawe wari wagize mu Rwanda? Nari mu Rwanda. Wewe wagiye muri nkambi? Nabandi twabaye Mahega, nyuma gato mu mpera za 1982 tujye Nasho. Nabaginasho. Ibi byose ngarutse ni urugendo rw'amarira n'amaganya ku Banyarwanda aho bari barahungiye, ndetse n'abari mu Rwanda batabashaga kwiga cyangwa se gukora imirimo bashaka cyangwa se no kujya gutura aho bashaka. Ibi byose byari ikibazo gikomeye cy'ahazaza h'u Rwanda. Kuva mu mwaka w'1979 bamwe mu Banyarwanda bari barahunze bishyize hamwe batangiza umuryango w'Iserano kugira ngo bareke ko bakemura ibibazo u Rwanda rwari rufite biciye mu nzira za politiki. Hashize hafi imyaka 8 ibyo bibaye muri kongere yayo yabaye ku nshuro ya 5 yabereye mu gace kitwa Mbuye mu mujyi wa Kampala. Kuva ku itariki ya 25 kugeza ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1987 nibwo rero n'abanyamuryango barano bifatanyije n'abandi Banyarwanda bavuye imihanda yose mu isi bashinze umuryango Rwandese Patriotic Front Inkotanyi, RPF Inkotanyi, ndetse n'umutwe wa w'ingabo wa Rwandese Patriotic Army Inkotanyi, RP Inkotanyi. Wagombaga kwitabazwa mu nzira zose z'ubwumvikane na leta y'u Rwanda zari kuba zanze. Imishyikirano na leta y'u Rwanda ntacyo yagezeho kuko n'ubundi Perezida Habyarimana Juvenal n'ibyegera bye babonaga impunzi z'abanyarwanda zari mu bihugu bitandukanye, nk'hari ikibazo kuri politiki ze ziheza zari zishingiye ku ironda karere n'ironda bwoko. Rero kuri we yatekerezaga ko agiye guhomba byose yari yagejejweho no gutegeka u Rwanda gutya. Tariki 17 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'1988 abanyarwanda b'impunzi bari mu bihugu bitandukanye mu isi bateraniye Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bemeza ko bagomba guharanira uburenganzira bwabo bwo gutaha. Ndetse nk'uko byagarutswe n'umwanditsi w'umufaransa bita Gérard Prunier, ngo uyu mwanzuro wanoherejwe na Leta y'u Rwanda ariyobowe na Perezida Habyarimana Juvenal, ariko yo ntiyagira icyo isubiza.
ibi nabyo byari bifite icyo bisobanuye. Icyo nacyo si ikindi kitari uko inzira z'amahoro n'imishyikirano y'ubwumvikane itari ikigisubizo cy'ibibazo abanyarwanda bari bafite, baba bari mu mahanga cyangwa se hanze yacyo bari mu buzima bw'ubuhunzi. Ubwo harasigayemo amahitamo amwe yonyine ariyo y'imbaraga, ariyo yiswe Option Z. Ubwo ni nabwo rero umutwe wa RP Inkotanyi utangiye gutegurwa, ndetse bagombaga kugira uruhare mu bijyanye na politiki na diplomasi, mu bijyanye no gusobanura urugamba n'impamvu yarwo, nabo barigishwa. Hahita hanatangira ubukangurambaga bwo kwibutsa abanyarwanda bari mu bice bitandukanye by'isi ko igihe cyo gutaha kigeze kandi bizakorwa ku mbaraga, kuko inzira z'ubwumvikane Leta y'u Rwanda zishakaga. Histoire y'abanyarwanda ni justice, kandi buri munyarwanda wese yiyumvagamo. Nuwavukaga abana ababyeyi barayimubwiraga ukayiyumvamo, ukumva ko abantu barenganye, kandi twarenganyijwe n'igihugu twavuyemo, turenganywa n'igihugu cyari cyaradukoronije, turenganywa na communauté internationale iraturenganya iranatwibagirwa. Mu Ruganda ibibazo ntaho byari byatangiye kuvuga, aho Perezida Museveni wari warafashijwe n'abanyarwanda mu ntambara yo kubohora Uganda yari amaze kujya ku gitutu cya bene wabo b'Abagande, bamubazaga uburyo abanyarwanda bagira imyanya myiza muri Leta no mu gisirikare. Mu gusubiza Abagande yavanye ku mirimo bamwe mu banyarwanda barimo na General Major Fred Gisarwigema, umwanditsi ku bijyanye n'amateka yo mu biyaga bigari Andrew Wallace, mu gitabo cye yise Stepped in Blood yabigarutseho ko mu kwezi kwa 11 k'umwaka w'1989 aribwo Museveni yakuye Fred Gisarwigema ku mwanya wo kuba minisitiri w'ingabo wungirije. Ibi byari ikimenyetso ntakumirwa ko Uganda nayo itangiye kurekura impunzi zari zihatuye. Mu mwaka w'1990 watangiranye n'umugambi wo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu, buri munyarwanda akishyira kizana, kandi ibyo bigakorwa ku kiguzi cyose byasaba niyo cyaba ari amaraso. Iyamero kwakira kuwa 90 twarose inzozi nziza ko tugiye kwambuka. Kuwa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri uwo mwaka w'1990 niyo tariki yemejwe yo gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda, ndetse binashyirwa mu bikorwa. Abasirikare b'abanyarwanda bari mu gisirikare cya Uganda UPDF barahamagawe maze kuva mu ijoro rya tariki ya 30 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka w'1990 batangira kwerekeza ku mupaka wa Kagitumba uhuza u Rwanda na Uganda, baturutse mu duce dutandukanye twa Uganda aho bari mu bigo bya gisirikare bitandukanye. Randevu bari bafite kwa ruguhurira Kagitumba nyine. Itariki ya mbere yo kwakira muri 90 abasirikare ba mbere bari Kagitumba muri aya masaha kugeza aya masaha ya nimugoroba. Ubu turafi kugira saa moya, ntabwo twari turenze 200, twari 200. Abaje bitwaje n'ibikoresho byabo. Ubwo ni nako umugaba mukuru wa RP Inkotanyi icyo gihe General Major Fred Gisarwigema nawe yaje akurikiye abahungu be, na witwaje byose yari yabashije kubona byari kubafasha gutsinda urugamba rwo gushaka uburenganzira bwabo. Tariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1990 abaperezida b'ibihugu byombi, ni ukuvuga Juvenal Habyarimana na Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda, bose nta n'umwe uri mu gihugu cye. Bose bari bagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bari bitabiriye inama yavugaga ku bana yiswe United Nations Summit for Children. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri uwo mwaka w'1990 nibwo ingabo za mbere zari zimaze kuhagera, zikaba zari ziyobowe na Majoro Chris Bunyenyezi, ndetse mu masaha ya saa 11 ni nazo zahise zifungura umupaka wa Kagitumba ku kanya zitsinda ingabo za Leta y'u Rwanda icyo gihe zitwa Gafare. RP Inkotanyi mu buryo butayigoye na gato yahise yigarura umupaka n'ubutaka buhegereye. Ubwo ni nabwo bahise bahagira ubutaka bwabo bwa mbere bari bigaruriye mu Rwanda. Ubwo kandi bikaba byari bibaye itangiriro ry'urugendo rwari rugiye kuzageza u Rwanda ku kwibohora kwa nyako. Ubwo ingabo za Majoro Bunyenyezi zari zimaze kwigarurira icyo gice cy'umupaka, niho bagenzi babo bagiye babasanga aho ngaho bukeye mu rukerera rwa tariki ya 2 z'ukwezi kwa 10 muri uwo mwaka w'1990. General Major Fred Gisarwigema wari wamaze kuhagera yahise afata umwanya atanga briefing ku ngabo ze. Muri icyo gitondo nibwo yibukije abo basirikare benshi bwari n'ubwa mbere bageze ku butaka bw'u Rwanda ko batakira abasirikare ba Uganda ahubwo ari aba RP Inkotanyi, kandi abibutsa ko bose icyo bagiye guharanira kiruta ibindi ari ubumwe bw'abanyarwanda no gukemura ibibazo byari byugarije u Rwanda n'abanyarwanda muri rusange. Aha ni naho yakoreye ikimenyetso cy'uko kuko izo ngabo zitakiri za Uganda, ahubwo yafashe amapeti yari yambaye akajugunya mu kagezi kitwa Umuyanja, gatemba kamena mu mugezi wa Muvumba nawo gasuka mu mugezi w'Akagera mu rwego rwo kubagaragariza ko abo bari bamwe ku rugamba, ndetse ngo ahangane naho yabwize ingabo ze yari ayoboye ko bari bakiri hafi kumva yari afite ubwoba yari yemerewe gusubirayo. Ako kanya General Rwigema yahise ashyiraho za batayo zagombaga guhurizwamo ingabo kugira ngo zirwane intambara mu buryo bukwiye. Hahise hashyirwaho batayo 5 arizo batayo ya mbere yari yobowe na Majoro Bunyenyezi, batayo ya 4 yari yobowe na Majoro Ndungute, batayo ya 6 yari yobowe na Lieutenant Colonel Adam Waswa, na batayo ya 9 yari yobowe na Majoro Sam Kaka, ndetse na batayo ya 11 yari yobowe na Kapiteni Kayitare Vidaste
bitaga intare batinya. Ubwo nibwo General Fred Gisarwigema yahise atanga itegeko ku ngabo ze ryo gutangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda. Mayeri ya gisirikare yari yihariye nk'umujenerali wari warwanyiza intambara igihe kirekire. Yese yohereza abatoza mu byerekezo bitandukanye kugira ngo abashe kugera ku ntsinzi yari akeneye kandi mu gihe gito. Aka kanya bato ya mbere n'iya kane yahise azohereza mu cyerekezo cy'umuhanda wa Kagitumba Kigali. Ubwo zari zerekeje ku murwa mukuru Kigali. Izindi bato ebyiri ya gatandatu ndetse n'iya cyenda zahise zerekeza mu cyerekezo cya Kagitumba Nyagatare, aho bari bagiye kubanza kwigarura umujyi wa Nyagatare. Nawe urangije azamuka agana ku gasozi ka Nyabwishongwezi. Aho yarebaga ingabo ze zigana mu rugamba ku mategeko yaramaze kuziha, kuri we byari ibyishimo bidasanzwe kuko yaramaze gukabya inzozi zari zaramubayemo igihe kirekire. Gusa General Fred Gisarwigema ntabwo yagize amahirwe yo kubana n'ingabo z'igihe kirekire ngo zirebe zikoze ibiganza ku ntsinzi y'akataraboneka yagejeje u Rwanda ku mahoro arambye. Kuko mu masaha ine za mu gitondo ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1990 amaze amasaha make cyane atangije urugamba rwo kubohora u Rwanda. Yahise apfa biturutse ku masasu yarashwe n'ingabo za leta FARC zari mu modoka yari ije gutata, aho imbunda zari kuri iyo modoka arizo zari ku isasu ryahitanye Fred Gisarwigema. Mu buhamya butangwa n'abari bashinzwe umutekano we, bemeza ko akimara kuraswa abaganga bagerageje gukora ibishoboka byose ariko biranga yitaba Imana. Gusa ibi byahise bigirwa ibanga ku ngabo kugira ngo zidacika intege. Ako kanya inshingano zo kuyobora urugamba zahise zisigaranwa na Major Dr. Peter Bayingana afatanyije na Major Chris Bunyenyezi, ndetse ingabo zikomeza amabwiriza ya Fande Fred bakomeza urugamba. Ubundi ingabo zose zirwa n'intambara kinyeshyamba nk'uko RP Inkotanyi yari bitangiye. Ikintu kibi kiruta ibindi z'ingabo ziba zitinya no gupfusha umugaba mukuru w'urugamba, kuko rimwe na rimwe bisa naho aba ari we rugamba. Ariko icyo kintu kibi cya nyuma ku rugamba nicyo cyabaye kuri RP Inkotanyi, kandi kiba ku munsi wa kabiri w'urugamba, ariko abasirikare ba RP Inkotanyi bitwaye neza cyane mu gice cya mbere cy'urugamba. Perezida Habyarimana amaze kumenya amakuru ko RP Inkotanyi amaze gutangiza urugamba rwo kwibohora, yahise agaruka mu Rwanda aca mu bihugu by'inshuti by'Ubufaransa, Ubirigi ndetse na Zaire ya Mobutu Sese Seko wa Zabanga. Arangije tariki ya kane z'ukwezi kwa cumi muri uwo mwaka w'1990, abasirikare 300 b'Abafaransa bo muri Operation Nohwa baje gufasha Habyarimana guhangana n'Inkotanyi. Ariko ubwo ni nako ku rugamba ingabo za bato ya cyenda zose zigirira umujyi wa Nyagatare. Bukeye bwaho tariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi mu mwaka w'1990, Leta y'u Rwanda mu kinyoma gihambaye yabeshye isi ko umujyi wa Kigali watewe n'ingabo za RP Inkotanyi. Ibihera hifata bishishaga bagera ku 10,000 bari bagizwe n'abatutsi ku mubare munini n'abahutu bake batari bashyigikiye politiki zironda karere n'inonda bwoko za Habyarimana. Ndetse uwo munsi nyine tariki ya gatanu nibwo abasirikare 535 ba Leta y'Ububirigi nabo boherejwe mu Rwanda mu nshingano zo kurinda abaturage b'icyo gihugu bari mu Rwanda. Ndetse ubwo ku rundi ruhande nibwo abasirikare ba Leta ya Zaire bari mu itsinda DSP ryarindiraga umutekano Marshal Mobutu nabo bageze mu Rwanda. Izi ngabo z'abanyamahanga zikigera mu Rwanda zasanze ingabo za Leta FARC zamaze guhinduka izina ngufi imbere ya RP Inkotanyi, kuko zari zimaze gusuzugurika bikomeye zikubitwa inshuro. Kuko nk'ubwo mu minsi ibiri yakurikiyeho ku itariki ya gatandatu ndetse n'itariki ya karindwi z'ukwezi kwa cumi mu rugamba rukomeye ingabo za RP Inkotanyi zo muri bato ya kane zafashe ikigo cya gisirikare cya Gabiro. Iyi yari intsinzi y'agatangaza kandi y'akataraboneka ingabo za RP Inkotanyi zari zibashije gukozaho ibiganza mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa urugamba rutangiye. Aho kurwana n'ingabo za RP Inkotanyi, abasirikare ba Leta FARC bateshejwe izo nshingano zabo, ahubwo tariki ya munani z'ukwezi kwa cumi bajya kwica abaturage b'abahima bo mu bwoko bw'abatutsi bagera ku 1,000,000 mu gice cyo mu Mutara. Nanone mu matariki ya 11 na 13 z'uko kwezi kwa cumi, Leta y'u Rwanda n'abayobozi bayo bagize uruhare mu kwica abatutsi muri superefegitura ya Ngororero muri komini za Kibirira, Satinsiki na Ramba hishwe abatutsi bagera kuri 400. Nyuma y'ahangaye ingabo za RP Inkotanyi zakomeje urugamba ndetse zinagera no mu mashyamba yo mu Kagera, ahari haranashyizwe ibigo by'imyitozo ku ngabo za RP Inkotanyi ku bantu bashya babaga baje ku rugamba. Ku rundi ruhande ingabo za RP Inkotanyi nubwo zari zatakaje umuyobozi wazo, ariko zari zanabashije kugira ku ntsinzi y'agatangaza yo kwigarurira ibice binini ku butaka bw'u Rwanda. Gusa ariko icyo gupfusha umugaba mukuru w'urugamba cyaje kugeraho kirigaragaza, kandi binagira ingaruka zikomeye kuko ingabo zaje kubimenya maze morale y'urugamba isubira hasi kubera urupfu rw'umuyobozi w'urugamba. Mbibutse kuri General Fred Gisarwigema. Ubwo ni nako ku rundi ruhande ingabo z'Abafaransa muri Operation Nohwa nazo zahise ziza gufasha abasirikare ba Leta guhangana na RP Inkotanyi ku rugamba. Mu mbunda nini ziremereye z'Abafaransa ndetse n'indege zabo maze byose byiruha ku Nkotanyi. Abazarirwa ba Marshal Mobutu bo bageze ku rugamba basanga kurwana n'Inkotanyi ntibabyiviramo baratsindwa. Nyuma y'icyumweru shebuja arabahamagara basubira muri Zaire. Abafaransa bafashije FARC kurwanya RP Inkotanyi, ariko cyashegesha Inkotanyi n'urupfu rw'umuyobozi wabo bwo kugenzura ingabo no gutanga amabwiriza mashya birabura, maze Inkotanyi zitangira gutakaza urugamba ndetse n'abasirikare bakuru baricwa.
barimo Major Dr. Peter Bayingana na Major Chris Unyenyezi bapfuye tariki 26 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1999 umwe ari we Peter Bayingana yaguye mu gico cy'ingabo za leta FARDC zari zamutegiye hafi ya rya bigahitwa Kamagiri aho yaravuye ka gitumba aje guhura na Chris Unyenyezi ngo barwanye ingabo za leta zarimo zishaka kwigarurira rya biga ubwo nanone Unyenyezi wari uhagurutse Nyagatare nawe yaguye muri ambush ingabo za leta FARDC zari zamutegiye hafi ya rya biga vinyagatare ubu ni hafi ruganda rw'amakuru abasirikare bakuru bapfiriye umunsi umwe none ibintu biradogera ndetse sabo gusa kuko nundi musirikare mukuru wari wihuse cyane witwa Majoro Bitamazire nawe yaguye muri ambushi muri pariki y'Akagera hafi ya Rwagitima ashaka gukomeza ngo agane Kigali kuri inshuro ingabo za RP nkotanya amahitamo zari zisigaranye no kwirwanaho ibi byose bikimara kuba ku muvudu kuri hejuru ingabo za FARDC zasubije inyuma RP nkotanya ku bufasha bukomeye bw'ingabo z'abafaransa maze ikigo cyagabiro cyongera kujya mu maboko y'ingabo za leta FARDC ndetse n'utundi duce turimo Nyagatare Matimba na Kagitumba dusubira mu maboko y'ingabo za leta FARDC kuri RP nkotanya ijyasaga naho rugamba rubananiye ariko muri uko kubabara no kwiheba nibwo Majoro Paul Kagame wari mu masomo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yese ahagarika kwiga maze aza gufatanya n'abandi ku rugamba ndetse atanafata inshingano zo kuba umugaba mukuru w'ingabo wa RP nkotanyi arangije atangiza urugamba mu buryo bushya nibwo tariki 28 z'ukwezi kwa 10 mu mwaka w'1999 yese aha amabwiriza Bataille Task Force yari yobowe na komanda Twahirwa Dodo barasa ku mupaka wa Gatuna byageze ku munsi wa nyuma w'ukwezi kwa 10 inkotanyi zamaze gutakaza ibice byose bizari zarigaruriye ariko nanone yari yamaze gutangiza urugamba mu buryo bushya yigarurira umupaka wa Gatuna ubwo urugamba rwo kwihora rwari rukomeje ariko noneho mu yindi sura muri icyo gihe rero twarwanye urugamba nyakubahwa Perezida wa Repubulika araza mu by'ukuri adushyiriraho uburyo budasanzwe bwo kureba uburyo dushobora kuba twarwana intambara atubuza kugira ngo turwane bya bindi abadutambagizaga bahoze batubwira bwa buryo yatubwiraga ngo buri conventional cyangwa bwo guhangana n'umwanzi kandi udafite ibikoresho bingana nawe aduhindurira uburyo bw'intambara atwinjiriza mu ntambara y'inyeshyamba tukajya turasa bijyanye ahantu position y'umwanzi bijyanye n'imbaraga dufite iki gice cya mbere ku biganiro by'uruhererekane ku mateka yaranze urugamba rwo kubohora u Rwanda nagarutse by'umwihariko ku bijyanye n'amateka rugamba rwo kubohora igihugu nifashishije igitabo cyanditswe na nyakwigendera leta ya de Kapiteni Ndahiro Rogan yise inzira y'inzitane yo kwibohora kw'abanyarwanda ndetse kandi andi makuru yavanywe mu ngoro ndangamateka rugamba rwo guhagarika jenoside ikaba iherereye ku nteko ishinga amategeko y'u Rwanda iri ku Kimihurura iki kiganiro tugisoreje hanga dushimiye mwese mwadukurikiranye iki kiganiro mwakurikiraga mwagitegura na Bizimana Christian naho njye wagitunganyije nkanakibagezaho nitwirike safari mwakoze cyane tuzakomeza n'ibindi bice bigaruka kuri RPF inkotanyi Imana ibarinde Aliwachumura imyaka mazeza yi aliwachumura abahinda dike aliwachumura yomazi burundi aliwachumura abahinda dike aliwachumura imyaka mazeza uganda aliwachumura abahinda dike aliwachumura yomazi tanzania aliwachumura abahinda dike aliwachumura imyaka maze ke aliwachumura agahinda nike aliwachumura iyo aliwachumura agahinda nike aliwachumura imyaka maze mbabaye aliwachumura agahinda nike aliwachumura nyoze kagitu aliwachumura Pariki aliwachumura Mameje nyagata aliwachumura Ndebu mutarawo aliwachumura Ngeze gatuna kidaho aliwachumura Ndebu rukigarwo aliwachumura Murengeri na gisenyi aliwachumura Hobe hobe ho aliwachumura Ariko sha
uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubumaze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuruda? Reka mbabwire, ntimufite internet? Nimusure Insinzi TV, musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu, mwungure ubumenyi. Ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Insinzi TV, isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.